Abasuhuza. Bose ibiganza tumwakire. Murakoze cyane, ntabwo ndi buvuge byinshi bamuvuze. Gusa njye ndashimira rino shuri rikorera mu mudugudu wa Kiruhura. Tugeze ku mwaka wa kabiri rikorera hano, ni iby'agaciro. Igihe cyatambutse cyashize nta rero twagiraga muri uyu mudugudu, ariko twagize amahirwe twarabibonye, twabiha amashyi. Ariko reba ababyeyi b'abana batishimye cyane, nimugera mu rugo abana murabakoreshereza ikirori. Mariya, murabakoreshereza ikirori, mudutumire ibyo abana. Hari ikintu cyicaye babwiye mbona ntabwo mwajya ntabwo turi Abanyarwanda. Slogan y'umujyi wa Kigali ntabwo tuyizi, ayo tuzi. Slogan y'umujyi wa Kigali ntayo tuzi. Ndashaka umubyeyi ayimbwiye njye kumutungura. Slogan y'umujyi wa Kigali abana bo barayizi, ariko nagira ngo umubyeyi umwe ayimbwire bite nanicara umwami atangiye kubikora mu mutwe, mu maguru. Rweka twebwe mwese muri rusange umujyi wa Kigali. Isuku, Abana, umutekano, umurimo unoze kandi wihuse. Abana barabizi. Mbona nta mubyeyi uri kunyeganyeza umuntu. Twongere dusubire. Isuku, umutekano, umurimo unoze kandi byihuse. Umujyi wa Kigali. Vuga cyane. Isuku, umutekano, umurimo unoze kandi byihuse. Kandi byihuse. Mariya, vuga twumve. Umujyi wa Kigali. Abana, nanjye ngo mbisabire, nimuza kugera mu ngo, sibyo, mubwire ababyeyi banyu, sibyo, isuku. Muvuge twumve. Isuku. Isuku, umutekano, umurimo unoze kandi byihuse. Oye! Nugera mu rugo ugende ubwire mama wawe, ubwire papa wawe iryo jambo rimwikiye, kuko ntabwo azi. Ntabwo bajya gute muze kubabwira ngo mwicare mwige, sibyo? Ngo mwicare mwige, sibyo? Bakajya no kumva gacicikana ku mbuga. Mwicare mwige, ababyeyi, mwicare mwige, sibyo? Ntabwo ndi butinde, njye mu kubashimira, ndashimira kino kigo Irerero. Tugeze ku mwaka wa kabiri Irerero ribayeho. Icyo nababwira ni uko reka tucishe make, tuba ambasaderi w'Irerero, sibyo? Ambasaderi muzi icyo ari cyo? Ntabwo tuzi ambasaderi icyo ari cyo. Mukora ubuvugizi. Abana, muze n'abana hano bige. Urabona ko abana bagiye kujya mu biruhuko kirekire. Abana mubafatirane, mubigishe, mujye mu mafayiro yabo murebe ibyo bize, hanyuma mubasubirishe. Harimo abagiye kujya mu wa mbere primaire, hari n'abagiye kuguma aha ngaha. Ubwo rero mubafatirane. Ntabwo ndi butinde, twatinze tugera mu zindi gahunda. Byari kubashimira, murakoze cyane. Tumushimire umuyobozi w'umudugudu, kandi tunakira ijambo ry'umushyitsi mukuru uturutse mu muyobozi wa Kigali, ari nawe Bienvenu, niwe mushyitsi mukuru dufite. Reka twamwakirira dushoje, ariko reka tumuhe umwanya atuganire. Amazina ndumva nayavuze, nitwa Tuyishime Hope, ntuye mu karere ka Kamonyi, umurenge wa Rugarika, akagari ka Sheri, umudugudu witwa Ntebe, akaba ari naho nkorera akazi kanjye nanjye ko kurera abana b'incuke. Mbanje kubashima. Kuri iyo njya mbwira ababyeyi nderera, nkabwira ngo ni amahirwe kubona ukora ikintu ukabona abantu bakuyoboka. Ababyeyi rero mwarakoze guhitamo kuza kurerera hano, nishimwe, turabashimiye. Apari yanjye ndabashimiye kuba mwarahisemo kuza kurerera muri nursery Iriba. Imana ibahe umugisha, mwihe amashyi. Ikindi kintu numva navuga, ababyeyi, nanjye ndi umurezi, ndigisha, ntabwo ndi umuyobozi gusa, ahubwo ndanagakora. Ababyeyi, tugiye kujya muri vacances. Reka mbahe kumanura, sibyo? Aho tugiye kujya muri vacances, ariko buriya aba bana twigisha bagira ibyiciro bitandukanye. Navuga ko harimo nk'ibyiciro bitatu. Icyiciro cya mbere ni abana bafata ako kanya. Hari umwana wigisha aka kanya ukiva ku kibaho, ukamubaza agahita abimenya, n'ejo wamubaza ukazasanga arabizi. Hakaba na wa mwana bisaba ngo ejo usongere umusubiriremo kugira ngo abifate mu mutwe. Noneho hakaba n'undi mwana bisaba guhozaho. Mwabyumvishe? Abo bana bose, buri mubyeyi wese azi icyiciro umwana we arimo, niko mbitekereza. Ko kundi ukoresha umwana mu mwaka, umenya ngo uyu mwana wanjye ari mu kihe cyiciro, bimeze gute, siko bimeze? I vacances rero, abana nimuterera iyo ngiyo, abana bazajya bazagaruka cyangwa bajya no gutangira mu wa mbere barabyibagiwe. Ahubwo buriya ababyeyi njya mbabwira ngo nta nubwo ari ngombwa ko washaka n'ikayi, ushobora no gufata ikara nawe utetse hafi aho ngaho hasi, akandika, ukamwibutsa: "Se one bayandika gute?" Ariko umwana ntimugende ngo muterere iyo, utazasanga umwana agiye gutangira yarabyibagiwe. Ni byiza ko muhozaho abana, ni byiza ko mubahora mubibutsa, bizabafasha. Rero mwarakoze, ndumva nabashimira, kandi n'ubundi mukomeze musane na barumuna babo, bizarushaho kuba byiza. Imana ibahe umugisha. Munsi ibiganza tumushimire, abakoze cyane. Abandi bayobozi bataragera hano, ariko nabo nibahagera turabakira kugira ngo baze kutuganirira. Ariko munyemerere twongere twakire umuyobozi wacu w'ikigo kugira ngo nawe.